Gute sha ntacyo wakora Bakame se nibiki Ndamaye kwana guza amaso Jamaye nkadata ko bihindi ikibazo mukagira imana Jamaye nkadata nibinkurikira imana imfashe kandi duhano mpabana banyigira umukuru kwakura ari gukuramo imyenda se kandi Yesu yewe Yesu we naburiya nje yandono twabana ubundi yashatse yanagagara Have Yesu mwana nese ari mu biki buri kaba babimwe birebera reba siguyu Yesu we nakubeshya gase noneho mana Yesu nijoro nese aravayo gute hari ndamukuriye ndi bushakire apfuka amasayimba bazi ndamukuriye ndi bushakire mana Yesu nijoro we nanga umuntu ngiba ntago irabyeva nese ubwo ko ibi bintu ntewe nikubasha bwanjye cyonze cyo kirane gihano gikomeye bya karimo karashya Ndiko bireba hari umuriro ndiko muno kumuzambagiraho gucya hejuru ntabwo ariko abanza babari yumve abanza bari icyo bita guhemuka abantu yibyo urabazi ibintu yibyo abantu benshi cyane kanizere ko ukomeje kumererwa neza cyane wowe wakoze subscribe ndagushimiye cyane nawe turayikora ndibaza ko uyu niwo mwanya kugira ngo tubashikwana mu biganiro byacu bya buri munsi n'ikindi nk'ibisanzwe ubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye ndagusuje wowe uri mu majyepfo mu majyaruguru burasirazuba n'uburengera bwaryo ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali diaspora muri rusange mwese ndabasuje cyane muri rusange abantu mwese ubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda nizere ko mumeze neza utameze neza nawe ejo uzamera neza kuko ubyise byo ndi gatebe gatoki uyu munsi ushobora kuba umerewe neza ejo ukamererwa nabi nibisanzwe hari gihe uramuka neza cyangwa ukaramuka nabi abenshi bajya bavuga ngo wabyukiye ibumoso cyangwa se wabyukiye iburyo kuri kamera muri kubona abasaza babiri sinze we nago nza kubavuga mu mazina nabo n'abantu bakuru baraza kwivuga mumeze neza amakuru ni meza cyane amazina yawe mazina yanjye nitwa Muzehe Kinyunguti Muzehe Kinyunguti Muzehe Kinyunguti harabaye wowe amakuru yibanyita Muzehe Kamegere wari umeze neza ariko meze neza kubwo imbaraga zanjye mfite meze neza ubwo arabanyinjira yakomeze neza okay so mbere yuko dutangira ikiganiro wenda nagira ngo nihutishe cyane kugira ngo twinjire mu kiganiro vuba ndabona n'amasaha ari mu kugenda kura n'imvura ishobora kudusanga hano bitewe n'igihe turimo kano kanya umugabo bita Muzehe Kinyunguti yambwiye ati ngwino mperekeze ndagushaka ndagukeneye ndangije ndavuga nti rero nanjye ndi tayari twagenda ikintu cyaje kuntungura nuko yaranzanye kwa Kamegeri kugira ngo bagire ibyo baganira araza kutwinjiza mu kiganiro rero kugira ngo tumve icyatumye afata umwanzuro wo kuvuga ati reka ngende hano mve hano njye hano ngiye ku muganga mugenzi wanjye bose n'abaganga benshi murabazi abatabaza nabo muzamenye bitewe n'ibyo bashaka ko barabafashe ku giti cyabo kano kanya byibuza nagira ngo tutararenga tujya ngo tujye kure nagira ngo byibuza utubwire uti indwara uvura nizihe kugira ngo mwese wenda indwara muzihuriho nagira ngo muze kutubwira se muri rusange abaganga gakondo nizihe ndwara bavura ngiye buri mpamvu nakuzanye mu rugo rwa Kamegeri njye ni muvuzi gakondo nagira ngo uhere ku ndwara mbese sanze tutarinjira mu cyatumye uza hano indwara mvura nyinshi urugero dutanga imiti myinshi cyane ntacyo nabona nakubwira ko abantu bagiye batandukanye ku bantu bagiye batandukanye no kuvuga ngo hari imiti dutanga beke n'indwara z'amoko yose ibuherano ibirengano muri cyamarozo y'ubwoko bwose cyane ariko no ikintu cya mbere kibaho ubuherano ibirengano ubutamikano yewe tuvura ibintu byinshi abagore bataye abagabo bataye abagore ni ukuvuga ngo tugera dukora mu nzego zose yewe niba waba wibwe nabikugarurira nta kibazo tugomba kugira nawe bijyanye n'ubutunzi byo rwose turabutanga bibaye ngombwa ndaguha n'abari Burayi ngenda bahamagara bakankabariza amafoto kuri telefoni urabona ko iterambere ryaje bakivuza bari iyo ngiyo kandi ibintu bikagenda neza hanyuma Kamegeri byifashe bite
wowe uvura iki se muraho turaho turashima amahoro turashima Imana ako cye wihuruza wanzanye uyu mugabo azapinga agaciro mfite wa mugabo hajye ubu nje banyita muze kamegere banyita muze kamegere nabazanye kubera igihemu cyawe yes igihemu cyawe ngo warahemutse yarahemutse cyane narahemutse kumbe yego umva nese wenda uretse gatoya tutarinjiramo cyane wenda ngo haze kubaho gutongana nagira ngo byibuza utwinjizemo ese niki cyabaye kuva wenda wavuze ati uyu mugabo yarahemutse namuzanye kubera igihemu cye wenda na kano kanya biri live abantu bose bari kubireba ndabyumva ndi kwibaza niki cyabaye hagati y'uyu nguyu nawe ikibazo cyabaye na hagati yanjye ngiye Kinyunguti na Kamegeri namwifashije nkunzi ko yangira inama ariko nasanze atabasha ku mbese ntabwo mbese n'indiyariye mu mutwe ariko navuga uravuze uti kubera ubuhemu bwiwe byagenze gute duciye mu ncamake wenda niba hari n'abo bantu bashobora kuba baragutumye tumenye ngo bimeze bite ubundi Kamegeri nguyu yari inshuti ya namwe bivagamo kubera ko nari nzi ko yaba afite ubwenge ariko yankuriye agahantu k'agatendo kabi cyane urugero yarizo mbwira igifaransa yarizo mbwira icyo bita exemple urugero niko nshaka kuguha hari abantu baba hanze iyo za Australia bunigiye bamagara kuri YouTube cyangwa se bagashyira kuri channel nkabibona nkabasha kubavura Kamegeri aza kunca inyuma we bamuhamagara ntagire ikintu bakorera byabaye kuri WhatsApp yego babyabaye ngo mugari kwahamagara bati umugabo Kamegeri wamuzi ndamuzi twarakoranaga Kamegeri yagiye arampemukira cyane abantu mo hanze ntacyo nakimigeze kubasha kubakorera ndavuga nti ngiyewe niba Kamegeri akora ibyo bintu ngiye kumushyira hanze muri make abona kabaruri muri make waje kubera abo bantu naje kubera abantu bari hanze bari kugenda bamaze bati ko twizeye nka muganga mukuru twizeye ukuri bikorera abantu inyatsi ukabivura ati umuntu wo muri Amerika amagara ambwira ati maze kugira ku makamya 6 iduka riruzuye ayo Kamegeri nishira umutwe impamvu nashatse kumushyira ku kabaruri okay hanyuma Kamegeri hari ibyo wenda uyu musaza Kinyunguti ari kuvuga byifashe bite ibyo bintu byarabaye koko cyangwa se nukubeshya ari nukugupinga gusa aho Kinyunguti ngiye Kinyunguti kubera icyo upinga ibyo nkora Kinyunguti ngewe nkwemeze Kinyunguti ngwe kumugaragaro ibyo nkora ngewe none ubyemere kutugenda ariko sha mwibagirwa vuba ngo kuye kunzara ngushize ku gahunda yanjye y'akazi reka nkumbwire turishaka kunkorera wowe ndagushyira ku karubanda ngo akabarura abantu bose bakubone hani so rufite uramuhana genda muhana cyamaye siko tandisi ubushobozi nguyu mukagira imana mu bintu turabigenda shatu wanamva n'imbere ahubwo kuko Muze Kinyunguti ndakubwiye ko nta magambo nkereye ndakwereka akabarura ndaguha ku karubanda abantu bose bakubone ariko Muze Kinyunguti ngewe mfite imbaraga nyinshi Muze Kinyunguti kubera iki ngewe nkwemeze nkwereka imbaraga zanjye ngewe ariko sha ibaze wanyemeje nakwemeza Muze Kinyunguti ngewe Muze Kamegeri ndayoba siko mona mutangana mu myaka undusha imyaka ariko ubushobozi ntabwo bundusha nta nicyo wakora imbere yanjye Muze Kamegeri dufite barebe byari sha akabigasekwa nk'akeza koko ngewe Muze Kinyunguti sha ntacyo wakora kwa Kamegeri se nibiki ndamaye kwa naguza amaso cyamaye nka ko bihindiye ikibazo mukagira imana tantura hasi mikoro nyamuneka mfasha ibintu ukoze nibiki koko cyamaye nka atari kuramo karuvati ngera kubwira abana bigira abana ukoze ibikize ngewe se uya ni ukumuhana nyine bya kibyeyi Yesari mu biki uyu muri gasi utamukozeho turabana karuvati ko akuyemo karabaye yabaye nka data nibinkurikiranye mani mfashe turanduhano mpabana banyigira umukuru kwakuramo ari gukuramo imyenda se kandi Yesu yewe
Yesu we naburiya nge yandono twabana ubundi yashatse yanagagara have Yesu mwana nese ari mu biki buri muri barasuzugura bantu banze baramagana akambya ati ibintu wakutegereza kwemera Yesu we akano niyo mbonye have nesubira kurangira gute ntago ari bupfe yese ntabwo ari bupfe n'igihano kurangira gute koko ibintu bizarangira kuko ahubwo se nibigusa ameze nko ari gushya buretse mwohereza handi hantu ntabwo ari igihano ari hehe kwipoto ugomba kumuhana neza by'amashanyarazi se ntabwo bikureba uzabibona isi yose mubone ngewe ibintu ukoze ntago nava ntabibonye nese niri kwibaza agiye hehe umushyize ko mona ayisabura ngewe ibintu birantangaje kano kanya sinzi ngo agiye ko mona se agenda kandi agiye mu muyaga bigenze gute ubonye agiye yishimye se huye aho agiye nyine ni hehe nyine ko nge ntabwo nava agiye mu bihano hehe agana n'abanazi bagiraga ibihano agiye wone ushobora kuvuga ngo umujyanye mu gishanga umujyanye hejuru kuri etaje usa yanyemewe cyane ariko ntabwo namushyira kure aho namuhira ndahagwereka ni hehe se nyine ntabwo ku ipironi hariya nyine ku ipironi ari kubabazwa atababazwa ntiyamemukira abantu bo hanze baramamaga akambwa ati usiga gukora nabi muze kinyunguti bite byakuzo duteje abantu binyatse nk'abariyo so kugira ngo tugende neza ubu namuhaniye ndagira ngo unyemerere yuko tugiye kujyana turajyana ibintu bibaye hano byatangiye ndi hano wenda n'ubwambwiye ngo nkwerekeze tujyane kugira ngo wenda ibyo mugiye kuganira bizagaragare ikintu ugiye kumfasha yego uramfasha tugende unyereka aho wamushyize byibuza nawe n'igihano yahawe ntago yorohewe buriya ntabwo rero ngewe nica ntabwo nica kuko nica urahana ku buryo ngenda hana gusa yumva ku muntu w'umunyamanyanga hari akazi tuganira k'abantu k'imitima uvura n'ibiki byose no gusaza umpemukiye nagusaza ariko hari ngiye gushyirana ku gikuta nkangwana gutya rero namushyize ku cyo bita ipironi niho hamanitse ubu ari gushya uzamusanga uzareba okay mbere yuko tugenda ntabwo mpaguruka mpa nimero yawe ngewe byibuza yivuge cyangwa se kugira ngo nawe afite ikibazo bakugane ugira icyo bafata bashobora kungana naguye ko nimero yawe kubera ko nshaje cyane ariko imiti yo nayigwije mba gifite ariko nshobora kujya kuri WhatsApp nkagira gute ariko inomero yumva ari nyibuka ahubwo ndebera niba ari 078 36 ufite ndi ujyana kuri WhatsApp none gatoya yako ni gatoya ni telefone yanjye biri mu nzu kuko bashobora kuza bakayinyambura kurebera hajya bari gute nimero bariba kanyeje 35 kanyeri 8 okay yego mbo nimero ni 0 karindwi 8 63 yego 35 ndazibuka 6 karindwi 0 0 karindwi ndasubiramo 0 karindwi 8 6 3 6 karindwi 0 nyamuneka wowe ufite ikibazo gikomeye hamagara aho waba uherereye hose kuri WhatsApp aragusubiza atwibwiye ko yagusubiza ariko kano kandi ngenda cyahangayitse bitewe n'ibibaye hano ngiye gusaba muzehe tujyane anyereke aho umuntu amanitse kuko tere niba atari ako nago rweke kwa ibyo mbonye agiye umuyaga nsinzi ko agiye yumva ntega amatwi icyo nshaka kubwira nge ntabwo nica ahubwo ndahana kuko nabusenishe nabo naba nkunda nawo butakanye nawo abandi bakujyana ubundi ntabwo nkunda ubuzima cyangwa nkunde umuco nyarwanda ariko umuco udahana ntago twawemera nagenda babari gatoya we no nkurebere aho ahagaze nugira impuhwe uramusabira imbabazi niko navuga gusa ndi buzimuye kubera ko ahora musagura sanga ababaje okay murakoze cyane twagiye ngewe se ariko ibyo nibyo ugomba kumva ngiye kubona mbona umuntu aragiye nyurwa hanagiye umushyize hiki ngenda mukwereka kuko ngewe byagiye n'ubushobozi bwanjye nese umwana yanjye niki gituma umuhana yakiri gituma umuhana yibye abantu benshi birandenga niyo mpamvu rujya tuye muhana abantu barakuregeye bavuga abantu bararegeye batakataka umugabo mukorana arakwiba bihagije yego kandi impamvu kuba mukora imirimo imwe niyo mpamvu bavuga bati yitira kari mukuru kandi ninge mukuru reka mukwereka aho namumanitse ari hehe ndamukwereka okay aribi tugende turebe singuri reba
reba ari arahava uko mbagije cyamaye nka data yihane kaba babino birebera ndebera reba siguyu Yesu we nakubeshya gaseno leho mana Yesu nijuru nesa aravayo gute hari ndamukuriye ndi bushakire Eh. apfuka amasayimba bazi ndamukuriye ndi bushakire mana Yesu nijuru we nanga umuntu ngiba ntabwo irabyeva nesa ubwo kwibi bintu tewe mana Yesu Nikubasha bwanjye. cyonze cyo kirane igihano gikomeye bya karimo karashya ndi kubireba hari umuriro ndi kumwe kumuzambagira wo gucya hejuru namwica ariko abanza babari yumve Abanza babari kuya icyo bita kizombe. guhemuka Mm. abantu yibye urabazi ibintu yibye abantu benshi cyane yitirira njyewe kandi umwana muto kuri njyewe Eh. ariko ntabwo byavamo Yesu Yes. we Eh. nta kundi abanza yumve abanza yumva yego n'abandi barebereho nese bura ntago ari bupfira hari hejuru ntabwo ari ku bupfe munara ntabwo ari bupfe ku munara njye urumva Yesu, ni igihano cyanjye ntabwo ari bupfe ku munara hariya uzi ko arababara gake wagira ngo gake, Yuri gake, arazamuka agera hejuru hariya njyewe nese yageza yata njyewe kubasha yawe na Salomon Rushidi ngiye kubona mbona umuntu agiye nk'umuyaga se bigenze gute muri umuntu kumbi nari muzanye ni nkaho yakwiyahuye ariko ntabwo natinyuka nuko umuhana gusa n'igihano umuhaye buriya yego ubwo abantu yahemukiye nibo batumye mfata umwanzuro avuga ati reka niyizere musanga aho aba noneho ngiye mukoze isoni ndamuhemukiye mukoze isoni muzabibona ari kunsaba imbabazi murabibona ari kunsaba imbabazi ndamumanura hariya kwiriya pironi ari uko asaba imbabazi amanuka apfuka amatoreza navuga ati musaza naraguhemukiye narahemutse ntabwo nakongera gukorana nawe kuko urumva namwe akazi mwizeye yego kandi muri make n'ubundi wenda kuba ko mukora imirimo imwe akenshi na kenshi yakoze amakosa namwe mu bigenderamo tubigenderamo navuga bati ni babandi ariko noneho kugira ngo nanyereke abakiriya bacu baza batugana ko natwe burya dukorana tutizeranye niyo mpamvu namuhaniye kugira ngo n'abandi babonereho abakora ibi nk'ibi ngibi yego sawa murakoze turebe kagore ushaka uburyo uza kumana hariya ngo bigende neza genda mu manura ndabona niyemera kubisa imbazi ndamumanura nese wamubare ukamana ubu tuvugana njyewe ndagira ngo ngiye mu manura ureba tugende nina mu manura tugenda kwereka wenda bibe n'abandi bantu akabaruri yego okay umugano kuri Imana gerageza uko bigenda ongera ziki nukuri ihangana umanura hari hejuru yandiye mu bwonko yarambabaje urumva barakurege ari benshi cyane ariko nanone ariko reka ngiye mu manure unabireba okay ntacyo turebe jamaye nkata munda zerechewe aramanutse do namarutse uyirebera namarutse wirebera umuriro muragenda umushiraho gake umuriro amushiramo nareka rwose ubushobozi byose ako wambabare ko ndushoboka ubishyiraga hejuru sha wambabare gabanya amagambo yawe wahemukira abantu benshi narakwihanganije uzongere kuko ntabwo uruje ubasha uzongera guhemukira abantu ntabwo nzongera guhemuka tuza nahemukiye benshi ariko ndakubana undushije ubushobozi nyine mbabarira ngaho tuza rero ntuzongere n'umunsi n'umwe ntabwo nzongera ndakubabariye nzongera ndakubwira gase nukuri ko Imana ibintu ukoze ngiye nagatangaza genda usubire mu kazi ntabwo usubire mu kazi ujye witwara neza Mana we arakira yaje ubwo bwanyije katugendere tuve hano ndabona ibintu babiri ntabwo babyoroshye so ubwo rero ikiganiro tugiye kugirangiza hano ko ibintu bibaye nagenda nabyita uko nabyita kabarori ngiye ntabwo nabonye imbaga y'abantu expecting ako biza kugenda gutya ariko imbaraga nyine zero tanga niko bigenda so nimero ndaga tukiye ku biganiro Imana ibarinde.